uziko nambiye just kisu gari hanga imurua mungwara fugango urumva amhaya mezi atandatu ngombe ni majerajeri ndikwishinganisha imbere y'abanyarwanda icyo nakubwira kiri kimwe papa cyangwa njye ko mbibona nta talent afite nushaka kunyanga papa cyangwa wenda ntago mukunda abantu bavuga ariko njye mabwiza ukuri papa cyangwa nta tarafite ariko agira umutima gukora nayo bazaza ndakeneye wari ufite ifavu yawe ntago gukeneye nese njye ngiye gukora gusubira barabizi nawe kugira ibyo tuza re amajari ku proposal kugira ngo ngende ko cyane bayidi yarayigurishije urumva kandi amaze kuyigurisha guzubeshye none njye nze nkabeshya hanga imbere y'abanyarwanda ngo cyane bayibye abifashemo inkomo mashyi bitabenze bitewe n'uko bamaze kumusha amafaranga mu nyana kiganiro kiranga Sirekano nyine basuze bifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi baso ndetse babwira ngo ibyo mukora byose muhahe muronke ndetse imana ikomeze ibagende imbere mu byo mukora byose nyine twa muhire Jason nge mukomeje kujya mu bana mu biganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment aho turi kumwe na producer Mike Bob kavukire w'inyemirambo mu gakayike urarwenshi ramba ramba atubwira ati bundi ibintu bimeze bite oya ngiye narakubwiye muhereka duye twigikombye twa tuganira ngiye ngumaze guhindura system yange rwe rwanya maze kurubona mane ngiye ndashaka kugira ngo mbanze nshimire abantu ah kutangiye guseka oya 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 we oya we nago narinzi uko nukuri ku imana siko numvaga abantu bose baranguye amaboko eh nukuri nabonaga abantu bose ngiye tuhari iki kigera mane buri umutege wemera ko imana ibaho ngo yemere kubiteka zamusaba biragoye kugira ngo nyine urumva no kuri ku imana azibone mu bantu babona ko batoranyijwe n'abazajya mbwami bw'ijuru wenda ntago byambuze gutanga imiriro ariko reka tujye tugarukira hafi pe tujye tugarukira hafi twibuka yuko imana itanze ugushima nge ndashaka kugira ngo banze nshimire abantu banje urumva nange unashinze urumva community kavukire aho muri hose uwitwa muri kavukire mu Rwanda hangaha amajyepfo amajyaruguru Kigali urumva nyamirambo biryo gukaraba nyine mu nyine hose kavukire uri hose ndagira umve yuko imana ikikwibuka bro kavukire kabisa urwande n'abantu bari mu ntara z'igihugu zenze hanze aba diaspora nabo bari hanze bakavukire nabo bakundi wabo mu Rwanda mana kavukire ndakubwiza ukuri kwanza kakandwe nakoze mwese kongeye kuzubiza nyine abantu bankunda mukundi bigano byanjye ninjye nicaranga kwima microphone mujye mukira utudarapo twiga umuturuka mu Burundi ndashaka udarapo bwanyu Uganda ndashaka utudarapo twanyu comment ndashaka kugira ngo nyine mbanze nkubone neza ko turi kumwe kavukire ramba ramba by the way nashimira Nancy respect kabisa yasoje ubutumwa ni ukuri ko imana sha Nancy ni imfura pe reka nizamukira mu miranga yego muhire urabizi neza yuko hashize iminsi myinshi nakora ikiganiro anga ariko uyu munsi nawe ikiganiro yago yagiranye n'uwo bita papa w'icyanga oya ntagari papa cyanga ni Yehova papa w'umwana wa Yehova mana ukuri uriya ntitukaje duseka bro birababaje kugira ngo ubone umuntu atakaboroga umutima wawe kubera kudakunze cyangwa se bakugisha urwango urugendereho uze wigisha abantu kuba babi bro wigisha umuntu kugira ngo azasogote mugenzi we wenda bizaguturuka butandutseho ari wowe wabyitekerereje ariko nujye gukuruza urwango nkubwo nabonye muri show bizanga arimo arakura abantu bagenda bigisha abandi ugasanga umuntu ari kwigisha kugira ngo ajye kuvuga mugenzi we atanga amakuru mugenzi we niwe no kugira ngo bamukigite bamukegete mukwiye gushyiramo imitima mizima mugatekereza ku kimwega rimwe ahora bavuga amagambo yanyu ese ufite urusura rwiza ikibazo ishobizi nyarwanda muri vuga ngo mwakoze ni byiza ko natwe kamaze kwicaramo nta mwaduturumbura ngo bibakundire
Oya nago byakunda urwego rwanyu mwana rubonye yarashaka kujya ntanga umucyanga sinde kuri kote ya papa cyangwa sinde kuri kote y'uyu munigango inginaje urumva gatoyute oya nge ntago nge ndi kuri kote zaba ariko reka ngwize ukuri hari ibintu bavuze byanyabye ndashaka kugira ngo abantu wese muranga mu nkurikira nakavukire sinde ba plan ngiye amajwi ndashaka uyange no kugira ngo dukore ikiganiro gice mu mucyo sibyo ninde muntu waje gakubwira ngahangaha umunyamakuru mubanye giye kirekire araguhitana cyangwa se abashaka kugira ngo akoneho inyungu wo kugira ngo ubone inyungu ejo mundi nari kumwe na service mubwira akantu gatonya ndazamuka urumva service arambwira dufite bft staff indirimbo twese turapanga ngewe na nesa na beat killer urumva dupanga dire kugiye tugezeyo kira turamamagara ngo twite badusanga nyine dufite izindi plan tetwigira hehe kwa jeskuze rugura ku jeskuze n'ishya service na abantu bakoranye ndo bezika rero managing akera ndagenda ngezeyo kombe ya magambo mpora mvuga urumva mvuga abantu hanga bakora ibintu bibanga simenya ko ikintu bamaze ku kintu cemekaho kimeze nk'ikintu kibyimbye nk'igikere kwa kundi cyenda kunturikana naragi umva naragiye ngeze hari ahantu tsanga uwo bita amzosi wo muryogo ntari ibiryo buriye ndagenda ngeze hari ahantu amzosi nyakira neza ntari ariko jeskuze ntasanze uyu jeskuze yarambwiye ngo amagambo uvuga ndayabona oye bandi barambwiye ngo bankire kuri kamera ndababwira ngiye ntago njya kuri kamera ntago wantunga kamera ji wowe ntago urwego ibiganiro ukora byigisha abantu kugira ngo bangane batemane bende kunigana ugafata abantu ukabita interahamwe mu gihugu cy'u Rwanda ahangaha wigisha abantu urwango sindi kuri kote yo kwicara kuri kamera yawe oya pe uzajya ufata abantu b'abasazi batazi icyo bakora bameze nk'aho muri rwirukanka njyewe ntago ndi kuri iyo level sibyo nkwiye kwicara mu kazi kanjye nkakora ibyo nkwiye gukora nkakora umuziki wanjye nkanavugira bagenzi banjye uko mbona nanjye banze kubavugira kugira ntange support uzi ukuntu yambwiye jeskuze ubwo yari yihangaye muri uriya munwa aravuga ngo urumva ampaye amezi atandatu ngo mbe nimageragere ndi kwishinganisha imbere y'abanyarwanda mubimenye neza abantu ndo ndavuga ahangaha ndakubwira impamvu ndo ndabivuga ibi bintu bari kungenza runono bari kumpiga none kurucira mu kazi rugatwara nyoko ceceka nkubwire nyine ubwo se ari kwigira kuri ibyo arimo aravuga abandi barekeye ko ari kumuzika iki gihugu arimo aravuga ni icya papa cyane cya mama we ahangaha narakubwiye ngo niba uri kumpiga genda neza gake shumi kavukire zitazakurya amaguru cyangwa se zikagurya ibitsi kurya amagambo uri kuvuga ahangaha ni igihugu gifite politiki na demokarasi urumva jeskuze ubwo yari nyibwiye ngo amezi atandatu mbe ni mu buroko urumva mfunze bitewe n'uko navuze nde umuntu abereye bose wabonye ngo twe turi kumwanga punditi urabizi neza mu kizuru indani abanyamakuru bose bo ku isibo wireba kure mani ntabwo ngiye ntinya abantu mani njyesenge birimo yakorera ntinya ngire mvuga nyine ko ugomba kuvuga bose ni nk'uma mashyizo bita ko cigaye none se sibyo nyine ubwo abangaba bose bayemerene nabandi bose ubona ngaha bose uri kubona bose ba Philippe tubona hari ahantu ni ikizuba afite umukire barimo arakorera bita ko cigaye ngo azabe amafaranga muri 155 VM reka rango ni mpamvu njaho ngaho ndi kuvuga ko uwo muntu atako Kigali ngiye kubwira impamvu ndawukorera iyo ugerageje kuvuga ibikorwa biba muri showbiz nyarwanda ahangaha uyu mukire ko Kigali akora ntago abantu babyumva kimwe afite abantu bashyize muri showbiz agomba kukwataka nari kubwira ibyo bintu kugeza naho none basigaye bampangira ngo bakunkatira amezi atandatu yo kuba ndi mu buroko bari kuba impangira ngo amezi atandatu ndi mu buroko uyu nguyu ari mu kizuru indani we na badumba bari bose impano ni kuvuga ngo arazamura uzare ko azajya undi muntu azenda hari akagira amafaranga ejo niko navuze amagambo ndavuga ni ese ko natangiye mbabwira nababwira ngo muri studio ziri mu Rwanda ahangaha bamaze kwishyura indirimbo nk'uko Bruce Melody yabikoraga bakishyura amafaranga ama studio y'amaradiyo y'amateleviziyo kugira ngo indirimbo z'abantu bakora umuziki ndahera ku ndirimbo y'umwana wamenyekanye cyane bita Kaya Tona iyo ndirimbo murayizi mujye kuyishaka yakinywe kuri Kizu FM inshuro ebyiri bahita bayiturumburamo bayivanamo aka kanya indirimbo Soweto urumva niyo ndirimbo ari kuvuga ngo iri gukinywa ahangaha kandi niyo ndirimbo mbi mu Rwanda ahangaha Soweto ni indirimbo mbi ivuga nabi sinzi ukuntu kiriya kirimbo ni kibi kiranuka pe nkubwize ukuri iriya ndirimbo ni mbi abantu bose bari inyuma bitewe n'uko bazi ko ari mbi ahubwo barimo barakandira akanyenyeri nta production ifite iravuga nabi yewe n'ibirimbiri biravuga ibirimbo avuga hari ahantu abanyarwanda benshi ntabwo abizi ariko ugasanga indirimbo abanyarwanda bayikunze urumva unyanganyange ibi ntabwo ngende ndakwinginga kw'ibi bintu siko kuri nabiganira rero nabo ikiganiro papa cyangwa yakoranye n'abitaroki agenda karandenga
nako agaenda papa cyangwa nako ikigana papa cyangwa akora no bita ngo yago abavuga kuri Rocky agaenda karandenga ndavuga reka nze mbanze mabwire ibi bintu mbanze bimenye yamubaza nacyo nyasha reka nkubwire iyo mujya kwerekana umuntu ari kwifata ki derpara ahantu akavuga ko ari umuntu mwiza buya ngiye ngiye kuvuga abantu bavuga mbareba ari abantu babiri iyo ufashe umuntu bita Rocky n'umuntu bita Emirene urumva ni abantu bameze kimwe mu kizuru kimwe bose mbafata nk'ari abantu bagira imitima mibi baba gome ariko bakunda guhagara ku ruhande rwiza bakigira nk'abantu beza imbere ya kamera bari abantu beza ariko inyuma ya kamera banakubaga urumva abo ni bandi kukubwira ngamuhire ndabona ukonje humura ajya kurya uraguseka iki kikomereza reka reka gukegete ndaza mwagiye gutaba eh ubwo nunangira nange mukanya ndazamuka oya nari oya iyo humura je utegera moto uri cyose ndakira nahita mutegera moto nansa bimenye rwose muhire uyu munsi ngiye kumujyana ahantu mugiye kumutegeka nushaka kunyanga oya ariko nari tugere ku muriro yego bacha kugira ngo ugende naka motivation nta nkunda kugira dukorane ngiye umeze nkaho konje yego wamfura muhire umuntu bitaruki numuntu wagereje kugira ngo akore no umuntu bita papa cyangwa mu buryo kugira ngo amukamura munyunyuze mu buryo bumwe cyangwa ubundi uko byagenda kose biragaragara hari ahantu papa cyangwa ni umutigisi ngiye papa cyangwa ni umuntu wahuzaga na serivizo amakuru serivizo yamaye yambwiye papa cyangwa ni umuntu ugira umutima mwiza urumva agira umutima mwiza ariko abantu kugira mwizere biragoranye ikintu nakubwira kiri kimwe papa cyangwa ngiye ko mbibona nta talent afite nushaka kunyanga papa cyangwa wenda ntago mukunda abantu bavuga ariko ngiye mabwiza ukuri papa cyangwa nta tarafite ariko agira umutima wo gukora eh agira umutima wo gushaka gukora cyane kandi akajya n'Imana Imana yizereramo ikamusupportinga kuko urabizi ko ndero Venice papi yari panza akazi mino minsi subizi neza sinshagura kwiyo nkuru ndashaka kugira nkwereke umuntu bitemirene kariko byarangiye afata abahanzi bose akabereka kagiye kubashyira ahantu heza nyuma yuko banza kugira diri z'icyo bita kubyara amafaranga cyangwa se byandi biryo inyuma umuntu aza gucurika nk'abandi bose byagaragaye ubu ngubu sene nakubwira ejo bundi umuntu ita Davis yamaze imisa ari hene mu mubiza nanze kubivuga nako numvisha amajwi n'umugore ngo oya wivuga ibyo ngibyo ibyo ni ngiye cyo n'icyo namajwi ya mbere numvishe yo Davis arimo aramuturumbura ahubwo amakuru ngiye mfite mwe mutazi neza ni igihe umuntu ita DJ Bisoso yari kumwe n'ubita Davis di urumva bagiye gucurangira hari urahaza abantu bayo jura jase agome bukanese nimusanze harye nimusanze oya agome bukanese baragenda bagezeyo uwo bita DJ Bisoso bamwaka amafaranga iyo bita Vewite urumva amafaranga bro biramucanga yabuze araturumbuka arangiza igitaramo Davis atarajya kuri stage nge kuririmba urabizi iyo minsi ntago mbizi ayo ni amakuru mutari muzi abanyarwanda Davis yagiye kuririmba umuntu wahabaye urumva gitego wana Bisoso barajya bipanga kazi bategura ibitaramo urabizi ko bategura ibitaramo bageze harana agiye gukora ibitaramo urumva Davis mu gihe cyo kujyaho kubera ko bari bamunye amafaranga aza kurimbira ubuntu ariko nabwo bitewe nuko yaravuze ko atabije kuri stage n'amafaranga afite urumva mu gihe uwo bita DJ Bisoso yateguraga ibitaramo kuva na kera kubwa ba Diamond n'abandi bose baza mu Rwanda nga abastari baje mu Rwanda nga murabazi benshi Davis ni buriya umuntu bita DJ Bisoso nawe yari ipanga afata umuntu bita DJ uwo bita ngo urumva akubera byagiye sindazi kugira no kugaza urumva niyo byarangiye aje aramuvuganira aramugara mushyira kuri stage encore nanone urumva igitaramo kimeze nk'iki giye kurangira ngo niza kwivuga abantu baza kuvuga ngo ndi umugome ibintu naranze kwivuga kubera ko ngera ndagwe ko ntabwo ndavuga ngo bahanze iyo mimenye ngenda byicuje ariko mumenye neza niyo mpamvu rero urumva uyu nguyu bita coach gay ninza kumufata nk'umushyira mu ikaye imwe urumva niwo bita ngo Emile kubera ko ari ubayobozi ntuze gutungurwa n'indyo kugenda kugiranga wigeze urabe ikiganiro cy'aba VIP uwo bita ko kigali ariko n'uwo bita ko ikimomo iki kiganiro murakizi ese nyuma yaho ni mu mwaka umwe ni umwaka ushize ni igihe urumva umuntu bita ko ikimomo yahise akora icyo bita ngo agatsiko gashyashya urumva n'uwo bita Bruce Melody bajya muri studio za radio ijambo yikijeho ndashaka kugira ngo abantu muze kuryumva neza mu ryumvijeho yaravuze ngo ni byano byabo bya LGBT nababwiye. Sha ndari kina muri nushaka kunyaka.
ndabikina man ndabikina ndabikina pe ndabikina ibi yabo etwa futere twa kama muzukuru bikina icyo gihe gatuze kubishyira bunuza muri icyo gihe umuntu bitaroka ikimomo yare muri studio za radio we n'umuta Bruce Melody baganira amagambo akomeye cyane aho bavuze ameze nk'aho baratebya kandi message ikibita umuryango kugira ngo acikane bo byaryo byo byabantu bacikana mu kibuno urumva babicishemo bitotse kuko hari hamaze gushira igihe gitonya uwo bitaroka ikimomo ameze kujya muri radio ni nawe mwamwajyanye kubona ariko iyo muravuga ngo yabaye umukire nabo ntago kigenda muri radio yabaye urubyo ntago rubize bigeze bigaruka ko bitemere na kakanya nakubwiye yuko akakanya kugira ngo uri umuhanzi biwe uzamuve mu maboko ntago kugwa mahoro baragukomanyiriza nibyo bindi ko byabe se uko bita papa cyangwa nibigutungure iyi ni story igiye gutangira ikajya nandi zarangira bitewe nuko wemeye kugira ngo azasaba mu gihe amaze kwihagarara kumva ko yabona umugabo bo niba bishaka barashaka kugira ukomeza bimo inkoma amashyi ukomeza wasabe none ko ngoze muhi suranga ari ngiyewe nawe ninde muntu waje anga kubwira ngo shobiza inyarwanda anga harimo abantu bingurube babagome kubi banaguhitana aho kugira ngo uzagire ibyo amafaranga mu buzima bwa bakoreye uno washo niba mwa mu kiganda cyakwa cyane mani nenze kurangiye bira bintu birababashe cyane birababashe birababashe kugira ngo umuntu azafate amafaranga yashore mu muziki wiwe muri kariyeri yiwe ibi byose bikira hanze umuntu amwirukankana ese reka nibaze niba bavuga ngo basupporting abantu ubonye yuko urumva utuma twishima urumva istrudi we yihagurukiranye mu kibazo cyane asura umunyamakuru cyane njye umunyamakuru hasi sindi kukumva ende se uhita umenyene nibara gusa ngumere nk'aho ndikwibwira amakuru njye nese nawe ubyanga bazi mu kampu zine yewe nawe urumva ubu tuba twishimye niki cyabaye kuri hagati ya Saga ya Bruce Melody na The Ben niki cyabaye icyo nzi cyo nuko yigeze gupostinga kose nagira gutira ari gusaba usa kugira ngo biramwe uramuka mu guverinoma wo kumva ko badahuza kandi arabanza bakomenya yego ni kuki yatagirwa ijambo cyikintu kibaze ngivuze mfite ubwoba ni kumera iki hatagira ijambo riza ngo rivugire n'abana bari hasaga ubwo nabo bazazamuka nese se yavugiye banesa nanuza kuko bari bimye se mu gitaramo kuki bari bimye kuko sara hari kampeni imwe se bagiye sinzi none se ni inyungu kibakuye bako muhere kati mani gabere urumva niba muziko muri abanyamakuru mujye mu none se ikibazo ni kimwe niba bataririmbyemo ubwo njye mbifitemo ububasha oya wivuga ngo ufitemo ububasha ahubwo nuko tubona abantu bahagurukirwa kuko wagiye kuruka abona Bruce Melody urumva nako ugafata Riderman n'uwo bita ngo uyu nguyu bita ngo Bulldog alubumu yabo aravuze ngo bagiye gusapotinga ukabona conference ejo bundi rabaye abanyamakuru bose bahagurutse bagiye hari biriya bivuga imbaraga mu mpora herezo mu kugira ngo ndatere imbere ari uri hasi wa rugo ngo ufite fondation yesira nibi Iki bira ni bibi bira ntaga ni bariko ntaga ari byiza none se babonye rero nafuye abanze bazaririmbamo inde hayimo na Bruce the First nabandi bose Bruce the First yungu nakubwira mu kizuru ese bose saba bakivuga bivuga umuhanzi mani wiko serimo bakivuma akivumi ntaga muri kurevu ya kivumi ni international artist ndeka mwiya mera kaga kivumi ni umuntu ufite imana sinakubwira ureke ibi byateye kuri by'imyamakuru by'ibigoro by'ibyavuga ngo ngo kivumi ngo namusaje kurapo ngara y'inyima ngo turi gukora ibiganiro ngara binyi byara bikwiye wese zero ntago akikwiye oya nyine ora tuye tuvuga ukuri yariko yasobanura impamvu nyine yagusobanura impamvu none niko buri wese afite impamvu yiwe ari byo bitakunda niyo mpamvu nkubwira ngo nujye ko ukabona umuntu ari gutera imbere bikakubabaza kivumbi ntago ari kurevuye kuvuga ngo ni ukumuhamagara nk'umuhanzi wese ubonetse kivumbi ni international artist management yiwe ntago ari mu rwanda ngaha niyo mpamvu atarabizi neza mbibasobanura neza mu bimenye aka kanya mana amajingo n'abantu bo muri nigeria we naba manager wa nigeria ntago ari manager wo muri karitsiye ntago ari nka kora jepo yari afite manager yari ntuze uyu nguwo uri mu buroko expira urumva ntago nyine ariko expira ntago yabaye manager wano usaba wa jepo ni uko yamuteguraga wenda ibitaramo ako reka mubaza ubu ngubu turaza tuvuze ngo jarasi ntago yamanajinga wabihaka ibyo bintu inde jarasi ntago yamanajinga ariko jarasi ariko umumanajinga neza jarasi yari afite itangazamakuru mu biganza bye vuga ngo iyo umuntu agushakira ibitaramo akagushakira umugati umugati abakumana jinze bro ubuye kubyakana ngo roke nako nase ubona se mureka ngo baze nawe muzamubaze nuzadire kwakira akoraga niba Jay Prano baciriye 200 agahereza Jay kuri 5 agarya akagiye iyo 50 ubwo ibyo niko kumanage none se manager yaravuga ntabwo agomba kuryaho oya agomba kurya ariko akajya kumusaba ayari ya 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 ya
Oya, umva. Aso undi managers y'umwazi usikeriki. Icyo bita kumanaging umuntu. Nuko supporting nuko musupporting kumuhereza imbaraga mara tarafi. None so ngo dira na nuzanje pure ndori go supporting undi. Dira ari kumanaging. Ya mu managing gute. Dira simihanda yarasije pore kwiruka gakiri umusara. Neso ari dira na nuzana X dira urushindi ubushobozi ndindi. Ari dira next. Umva tusa, vugo watuje. Ngo dira na dira. Oya, dira na dira. Na ushaka kumvugisha amagambo menshi. Vuga nyine. Nyine. Exidera na Jayport. Ninde uri kuri Karibure yo kuyobora undi. Aha ngacyo nakubwira cyo n'ikintu. Dia ari kuri Karibure yo kuyobora Jayport. Kubera ko Jayport ndagwaza amarembo. Oya. Oya reka. Jayport yari umustari mu Rwanda anga. Ni wa muntu utakora ko yacu muhanda n'amaguru agera n'amaguru. Ariko dira na muntu mwitaye. Kubona umuntu nka Jayport urumva atatambuka muhanda anga mu muhanda. Ngabantu bari kumurya amafoto yambaye igipapa cyase yambaye ibintu cyose. Nana amafaranga roza manzi bafite mu Rwanda. Ariko ashakwa yarafite izina ariko adafite amafaranga. Yarafite izina ariko ntago yarafite uburyo abona amafaranga bitewe n'uko izina ryiwe rimwe ryakumiraga bimwe mu bintu byarakeneye. Nyine umva ko kera habaga barimo abitwa ba promoter. Cyangwa se abayivuye. Okay, okay, okay. Icyo cyose cyaba ari cyose kimwubahe kubera ko nitafari yashyize ku muziki wawe. Kandi agomba kubyishyurirwa. Wone extra rero unamwubahe. Kuko nawe ubwawe urabizi ko ibyo wakoraga. Ariko urumva ko n'ubundi yaryaga ku musaruro n'ubundi ibyo jeje yakoze. Ese tavuga ngo ijya gushingwa Mane nge ntago naje kubura nanga kujya Jay Polly mu icyubahiro hari iturize yego ariko wara ukuvuga ngo yesi niko revo reka nzaho cyangwa ari manager nge nashaka kugira ngo ibyo byanze nyanganje kugira ngo nge mvuga abantu mbabwereke ubwire ni wara natamiye nge nibikure urum sinchaho yango zo kunja batize nganga umuntu utazi ubwego rwawe nge ntago ndonda kuvuga reka twizamuke umuntu bitaruki niyo umuntu wagurusa akavugukundo ngo yahaye izina papa cyangwa kandi ibintu numvise muri kera kiganiro ni ibintu bimeze nk'ibyo byabayisaga nari nsanzwe Yesu urabihakana nabihakana mere nabihakana mere nyiri ubwitara byivugiye yego kandi ibintu yavuze akaba ari byanyabyo kibazo nuko yagihaye nyine twikomereza nyine ubu gutangiye kuzana ifuwe nawe oye ntashye ntafuwe nge nta rwango ngira njyaho bwiye unyanze nkonga kurushaho iyo unkubise ngo kurutana inshuro nyinshi njye kurushaho nyine mba numva urumva kuba mu bingiye mu mana amafaranga bura amafaranga aravuna muhira amafaranga aravuna none yagezeho ngo yitse kukanda ravuga ngo ese ni bande batabyara mu gihugu ni gute babyara urumva ugasanga ese bame ikibazo ugasanga amizi na rigane rugara waje gutkana amabyariro nde skype urakoze cyane sinari kumuvuga no muvuga nyuma yabo bose ngo waje kumukana mu byari wumve neza ibintu kuri bitunguranye uzasanga abantu bose akora umusyanga mu Rwanda utazamenya kuri bizagenda umuntu bitayego yigeze gushyira inkuranze ariko ubukuntu abanyarwanda hanga mutarabasha gusobanukirwa indirimbo zose zagiye zikurwa mu studio abana bose bakoraga imisiki yego atitera imbere ibi byose yari inyuma umuntu wari gubira inyuma ninde Bruce Melody na timu ye mu kizu harimo n'abara ba manager kakanyo sigye bajye gusaba ko tigaye nuko byarangiye wari umu manager w'umuhanzi papa cyangwa yagiye gusaba nawe niba unyanga ibyo ngenda bikubwira afite pulse nibone ikiganiro cyane yego afitanye n'aba VIP ariko akaratina amafaranga ngera pe ti ni ukuri ku Imana ngera amafaranga ngera barambeshye tahubwo burushatse wanamwandira nanjye nkarira nk'abandi ba hajya kuyibeye urugo bujya kiyo yego bita bikurutse n'amagambo noneho umuntu utapapa cyangwa yavuze aravuga ati ngende ishoraga muri audio na video kugira ngo indirimbo zawe zikore zitere imbere uyu muntu ntabwo yigeze kera connecte n'imwe yanjye genera zikire bitewe nuko namaze gukora icyo bitari ifite fite hano maze gutangira naho ngiye kugera ubu ibyo bintu tonyera ukanda nyine mana mita numva ngiye gahinda bona yuko kompeti nawe yarababaye kandi abazwa n'abantu bari inshuti ziwe yibwira kare inshuti ziwe iyo mpamvu kubwira ngo ibintu nujya kora ukabona umuntu arifashe aravuze arangaha ngo umuntu yapfuye bakamufunga urumva ntiyagira ikintu kibi ugasanga umwe baramufunze twitter yose baratwitinze amaspesi arabaye ingurube ngo dufatire amano ziranditse byose baranditse abantu bose bicaye banditse bavuga ubwamba aha ngaha uzumve n'ibinyamakuru bimwe na bimwe bigenda bivuga inkuru zigarije ku bantu bo muri wani fesitivali ni ukugera ku ndavuga inzu yabo neza ntabwo ari bibi ikibazo cya mbere shopu zifite aha ngaha irwaye indwara imwe yo kugira ngo harimo ubukene bw'umuntu uzaza kugira ngo uwo afashe wese amukandira amubwire ngo vipi urumva uyu nguyu bita papa cyangwa urumva agahinda afite suko ari gukora indi muntu zigera rufite cyangwa se nabona amafaranga ahubwo ni uko bara yuko za connections zose yakoye kuri amafaranga zarafunzwe akone ibyo zarafunzwe manika kandi usanga abantu bazifunze ni abantu yari azi ko ari inshuti zibi kugeza n'aba mwifuje kugira ngo bagiye kumushyingura
waje kumutahita usara cyo rakugira cyo nikimo ruciramo kaso rugatwara nyoko ukuri kwidekarara ngo avuga ngo urashaka kugira ngo uje kumukana uje kumuta mwitaka nabazaza rikunage wenda bazaza rakugira abagabo meze ko nabunyura muri ka ntari biryo urum none yakije kuri ya story nakubwira ganga nashatse kwivuga abantu baranyanga ndavuga ni ndahera he yikije kuri story yuko ikiganiro yakoze yemire ya mujye patayiza ndagashiramo ibyo bintu bitewe na same story nkuko bafashe wowe umuje story yuko nemere nashanye umutasika yitu mu kiganiro kugira ku ndi baje patayizinge izina ryo bita papa cyangwa iryi hasi na ni ibintu bemeze nk'ari by'imikino ariko iyo bashaka kujya bakuzimye bakuza no mugenzi wa kugera za gukegete urumva simu no kugaruka ku izina ryo mukobwa urumva ariko semu nk'ibintu byabaye mu isibo ejo bundi barimo aravuga ko bita the bear igihe bamufataga bakamukegeta kugeza bavuze ngo ariko bamaze ibyuma bakavuga ngo ntago yajya kugira ngo abumu vixen ngo mwarabyumvishe byu vixen urumva ayo magambo umuntu wakije wa mbere nuwo bita ngo emirene ibi ni ibintu byasanzwe akora kuba yakwangiza akangiza izina ryawe si ibintu bitunguye urumva n'udukina sanga zutunguye urumva muhi yego ibi rero ngiye gutafisa ibintu mpanga amwe reka kandi urumva umuntu bita urumva emirene na DJ Brian urumva uyu nguyu DJ Brian kwita ngo ninjigisha ngo umwite ijigisha nyine urumva cyane abonye bwo ngo murafungisha abantu nge ibintu ni wabyivuge ngo urishigisha buryo umugore ari umukobwa no umugore ijigisha barumva so mu kecuru se nijigira eh sa baro mu kecuru nawo nyinyine yisize ibi mascara sindugura hanjye ndabaraga cyaza abantu biba bimana ari umugera ka nyine ugasanga nyine ahantu hose pe ntabwo wabonyaga akafoto ejo ndiyambaye agakanzu umva mu bwizikuru yabaye nkombi ngiye mu bwizikuru niyo wafata urabona urumva fata baluni urabona baluni cyase iki kimeze nk'igipupe kimwe kinini rya tatu ucyambika agakanzu nyine kigira agaforumere keza bitewe nuko ikanzu ikoze neza ariko cyase umwe ni ikote rimeze neza ariko ugasanga nyine wa muntu nyine ya karakta cyase even na yasurimo aho ngaho iyo urege mu isura urikanga bro badushinja kuba babi badushinja kujya tuvuga amagambo mabi badushinja ko twigisha imico mibi ari nge nani ndavuga ni nde wagiye gahaguruka kuvuga za mpangara guhangara imbere y'abanyarwanda ni nge muntu mubi ni nde wagiye kuvuga nica ko abazica ngizica ngingi ibintu ngo byimuze ngo arya nibicyavuze bidaje cyase nibi cyane nica kwa ibyo toya hari nibindi biritari cyangwa ibyo ruko nari kugibuka neza amagambo atari meza ugasanga no umuntu byarenze birenze rwa rwego ndi kuvuga muhire nunyange ntagira umunyarwanda uza kubona ibingi bivuga muri kwegeye uwo muntu niwe uhagarinye imbere y'umuyobozi bari kubyifoto kavukire njye baje mvuga ibintu nigisha ubutumwa bwiza muri karitsiye mvuga ukuntu umuziki waba mwiza ugatuma urubyiruko ruva ahantu hamwe rukagera ahandi hantu bakize hasi bankandagiye hasi nkaho ndi ikimara nkaho ndi ikigoryi muhire aceceka amubwire ibintu bikwiye kugira ngo bizabazwe abantu bamwe bisiba abandi urumva njyewe ubwanjye mani nababaye cyane iyo ubona umuntu arimo araguka akayira akavuga ukuntu ibintu byamubayeho bamwe bagashaka kugira ngo bakinishe kandi ugasanga aho byateje ikibazo mwe barafata umuntu akajya gufunga ese amategeko arengera andi asigaye reka amategeko akoresha nyine amategeko nyine amabwiriza n'amategeko n'amabwiriza vuga neza kudadidimanga mani vuga neza ngira amategeko n'amabwiriza birakurikizwa birakurikizwa none hari byarakurikijwe se kuri kuvuga ibyo ngibyo nanjye reka mbahuruze mujye mu ese byagiye mu nyiko simujye mvuga ngo bazaba ari abantu nanjye ndahurumije muzagenda abayobozi mugera kure ibiganiro bya Brian akorana n'uyu munika n'urwango no kugira ngo abantu bamanane nta butumwa bwiza buri mu byo bintu bye ntago ni mwiyokopi si ni mwiyokopi ibiko amagambo avuga ibikorwa ariko avuga byose nta kintu kimwe kizima kirimo niba ko kigera ku mugoro bagenza akagera ku bakazi ngo kura akazi kangaka ngo none kibuze n'insengero reka bazifunge abantu bajye mu ati niko tuva tumwe na Brian ukajya kugiye kubatiza ugiye kumugira ngo umurage story ariko umuntu arahinduka wese ni wahindutse akimara guhinduka ariko yagiye gutumura abantu usari ariko ngo ntabwo agituka none mbere yari avuga byari bike muhire ijigija ngo harya ngo zakora ngo gukebura abantu ari gukebura abantu ngo washe buhawe nani ngo umuntu ahure si umuntu nakebura na mugenzi we yakoze iyo ya mandu ntabwo ari mugenzi wawe umva ngo ubwize ukura nagira mugenzi wawe mugenzi we agiye gukebura ntabwo ajya kuri YouTube bro iyo tuvuga ibintu muri sosiyabo urumva yego iyo tujya kuvuga ibintu tuvuga ibintu bya supporting society ntabwo tujya kuvuga ngo turafata umuntu we tumwihererane tumunige
tumukorere byacu tumwihorera ubu n'icyo zinganza zakugira ko umuntu bita jihad amaboko bite n'amaboko bavuga nge kwanza kamivuga biravuga yuko bita jihad urumva no bita Brianne bafite amaboko muri libe bafitemo uko yaseka n'imbaraga kandi ko bivugwa hanze ngo ibisa subwego rwa leta icyo ngubwiye ngo iyo babavuze ngo nta kibyo bibakuraho biravugwa hanze rwose barabarwa na mugi bavugo kandi umenye neza yuko uko bakomeza gusuka abantu bamwe bakandamiza agahinda kari kwikuba ku bantu bamwe nabamwe umunsi uzasanga umuntu yamaravuga aho ngaho uwo muri kwidarapa rwanda ufite amaboko akomeye cyane nta muntu uzakandagira ngo azapfa abantu nk'igihumbi hazavamo umwe kandi azakwivugana ndabivuze nimushaka mujye kunanga imbere kamera ngo mujye kubona mujye kunanga bose ndabivuze mana muze kuvuga amagambo akavuga ngo batakageze ejo niho navuga ngo ese kugira ngo ujye kubona umuntu adije Brianne ari kwifata akavuga mana reka ndeke iri zina ntabwo ugende sindi kumva nyine ni abantu nakubwira ko njyewe nabuze forumeri mushyira ibiganiro byose bikorwaga mu Rwanda bijya kuri kotimu biza bimeze nk'ibishaka kujya bishyikira abantu hano ubitwa coach gaheri ni inshuro nyinshi yamuzanye amatwi y'abanyarwanda avuga ukuntu yaje kwageza sosiyete nyarwanda se mu bintu byabaye ko bita papa cyangwa nibyo bizaba ku undi muntu wese uzatanga kujya mu byo bintu cyangwa se ibyo bitazakurikira muri sosiyete bakora umusyanga reka mera kuwa reka dore ku muhanzi utagaranze uyu ganza ni umuhanzi wakoze umuziki nyarwanda ahangaha indirimbo nyinshi murazizi z'abantu si muhi indirimbo za gangsta zimwe zimwe cyane na radiyo turayizi cyane na radiyo urabizi urumva iyi ndirimbo bita ngo biransetsa urukundo ngufitiye mpande ndagukunda niyo nsinziriye iyo ni muri iyo si ya ganza kiriya kintu cy'igihe umuntu utabwose muri derema atera imbere none reka nibaza ahangaha aba bana bazimiye bakoraga imizi cyangwa kimwe icyo gihe bazabazwa nde se mu mitungo ko bita ngo eme buruste indirimbo ujya umumoreza none se nari ko ntiyagaburiye abantu inkoko nyine bizikarangira ngo cyane cyane wivuga iby'inkoko mana ushaka kuzana siteri z'inkoko izo nkoko uri kuvuga ahangaho ni igitekerezo yamaze kubona depuresi imaze kumurenga cyangwa abona ibyo arimo aragura nabyo bitari kugira ayo mugeza ashaka kugira ngo ahindure amayira agaburiye abantu inkoko si shopu zise ni gusa ujya kubona ukabona umuntu nka biyanka cyangwa se uyu nguyu bita ngo kimenye urumva yibi ari gufata muri dodo yose agateka amagi cyangwa se bimeze nka byo bya shadibu abantu batariye amezi atatu yes oya naribi niba ashaka kugira ngo abakandire nabikandire ibyo ni ibintu bisanzwe aho ngaho ahubwo cyangwa se nuko abanyamakuru nkawe rero mutegura forumire yawe ntago ushaka kugira ngo usapote ngo ntago wabona gishyira ikigo kureba yuko usitoni kugira ngo ugende kuri ikizi indirimbo zabo maradiyo zamaze gukurwamo kisafemu ntabwo bashaka kubakira bamaze gusitumburamo niba minisitiri ujya ukurikirana ibintu by'abantu nabo barebe kuko ibi bintu bimaze kuba nyine bimaze kurengera ngende kujya kuri radiyo ngasanga indirimbo zose zakorewe na fabiyeni nizo ziri kuri lisite y'indirimbo ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu ya gatandatu ya karindwi ese uri kumva gute byagenda gute abantu muri shopu izanga urasanga umuntu wese uri kuvuga neza umuhanzi ariko kumuvuga neza kubera ko amukanda akanyenyeri nta mwana muzima uko undi mugu izajya irangira mbere kuri uyu nguyu pasi kizito uyu wari usanga umuzi ariko ari gufasha undi muhanzi mushyashya wazanye indirimbo indi diyesidora uyu nguyu uzwi ukuntu ibyamubayeho ese reka turakubeye mugera mu ndirimbo za diyesidora mwumva indirimbo za arizo ntabwo ngiye nanga abantu diyesidora zirasa n'indirimbo nyinshi indirimbo iravuga nabi urumva mujye mujya gushuka abantu b'ibigoryi imana batazi ibyo bavuga indirimbo iravuga nabi ibintu byose mubi biravuga nabi tipe numvise yinjiye neza ye aka karimbo afitanye na pasi kizito mu cyari keza reka nkubwire reka nkubwire igihe cyose umuzi nyarwanda muzabara mu maboko y'umuntu muzaba mumaze kubona zeru y'amatwi zirinze umuntu umwe gute se mwamaze guseba ku bwo butaka umuntu umwe gute se 155 yemo bita coach gahe mujye muzabona umuziki amatwi y'arantu mukabona n'umuntu uzakora umuziki mu Rwanda ahangaha zi studio zirenga ijana mu gihugu cy'u Rwanda niba afite ba producer bashoboye bashoboye ese urashoboye njye nkubwije ukuri ko nakubwiye ngo njye nkuzigera umwifata mu ngira n'abakunzi ushaka gukora melodie njye mfite impano nyinshi nshobora naza imbere kamera ngaho nkubwira abantu bakabyumva bitewe n'uko ngenze neza yuko ntiwanyicarira ngo bigukunde urumva njye nshobora kuba nagenda nkajya gukora ku kinyamakuru runaka nkaba nakwicara muri studio nkakora umuziki nkaho utumye hano twasuka neza kuko si ubwambere because uzajya ujya kubaza ubuhamya bwanjye abantu bahanze bose barabizi oya muhire kubwiza ukuntu si ndi kuri revo y'aba benzo
Ese umbwire akoma. Benzo se benzo benzo ni benzo ariko yagutanze kujya muri studio pe. Ni bimureba kuba yarakujye muri studio akagera nk'inkoma mashinaga. Ese ubundi ukivuga ngo udicyango ngo izaba zivuga neza zo ziri. Wifata benzo mugiye no muri takoci ariko uri kuvuga. Aba ntaga arabantu. Tandukanye benzo ariko ku Kigali se karo muko baramushora mari. Ceceka, ceceka ngubwire. Ase ndirimo bakora zivuga neza ushaka zivuga. Ngiye umva neza ndirimo ushaka zivuga neza nk'iki. Iyo turi ko tukabona umuntu umuhanzi anga mu Rwanda. Ariko uru muziki uko. Oya, indirimbo ivuga neza nivuga nk'idebe. Nivuga nk'ikijerekani. Mani iyo bivuga nabi nk'ibishaza. Nibiwajya nibishashe barimo aravuga utakuye. No nivuga neza nihe? Nimwe yawe. Yihe. Yikina ariko abantu bayumva. Bigivuga. Bigivuga nayo ndahikina ngese ndakinye utari byanjye. Ndese kuvuza ngimwanjye yi. Muzimbaga muzajya mumenye. Wakoze. Njyewe nakoze indirimbo nzi. Ese nazumye mufite. Urumva. Oya abantu bamujya kuzira neza. Muzajya rujye kuri channel yanjye muzajya musanga indirimbo yanjye. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Uyu mwese bivuga imbere abanyarwanda se niba yateze ukamweza motivation cyangwa se akamoto ni kibazo nyine bava yese ajya motivation iki yari motivation iri yiki se ubundi motivation iki motivation iri se ari nagafanta nk'umuntu wa so abantu baneza motivation abantu bamenye motivation ivuga nagafanta eh ureshya abantu kugafanta oya nagafanta nyine kugira ngo niba yakoze wabyumvisha yabyumvisha eh urumva aba bantu banyamakuru Ni amuntu se yavuze ngo ngajye kubukorera ibiganiro gukaranya gutamwa nitike ni yamuvuze se mareka mbwire rero abanyamakuru ko mutekereza naramuvuze ariko nge untandukaye nuramu ni munambona kwica no yawe ukabona kare komeze uzatsese nge nge mvanga nkende mana ntabwo nge ndi nyarudindi sindi kuri vyanye ndashaka kumva ariko oya umva afite indirimbo se zirafuga nabi bara abantu ni barojya n'ikiranyije n'izande indi ikiranyije n'izande indirimbo za Bruce Melody ntandi mu nge ndi yo mvuga neza Eh ushaka sase gukorera iwawe. Uriya se nge niba afite ubushobozi ko yajya kwicara bose duyangika amafaranga y'inkosha. Iwawe se yahinjiramo gute kandi nta muntu. Yari gukora amafaranga ibihumbi ijana. Wakorera ngahe? Simbizi. Wabona nabivuga amagambo kuko mbona byose naga. Kandi ndirimbo yageze kuri miliyoni muri studio iwawe ariko bayikora. Ntabwo ariko kuri. Inde? Igeze muri miliyoni? Emete ariko bageze kuri miliyoni. Akisukuru mara. Ndirimbo yageze kuri miliyoni ariko niyo amafaranga yikorera. Eh? Ndirimbo igeze kuri miliyoni. Umuhora muri Krise, umukandira inzu mareza n'amuri kimwe cyose umwishyura n'amafaranga miliyoni. Arakemera tawuru miliyoni mu Rwanda. Oya indirimbo kuyikora. Mureka message anga element nge uraza umuntu avuga ibintu atari afite muri gahunda. Eh. Reka mbireke. Nge ngo reka message anga ubita element ari gucura umuti wanjye amafaranga. Angahe? Yumbi 20. 20 se pagenda nawe. Dore man kwanza nge kandi ntibikora. Sikira no nye nyabwenge ngo muri beza ngo muri abajirwa. Zikoreka message anga nge. Zikwereke. Zizani. Bombe 20 se bikora bikora. Ceceka nari. Ceceka nari ngende aje mwereka. Kose ntacyo nje mvuga cy'amagambo. Ushaka kubiza mfa yo buzi. Oya, yewe ntago nje mvuga amagambo. Zizani hano. Ukora ibiganiro. Ukanye rafa ku telefone yawe rasimbe. Inde. Bo. Oya irakora. Mana, ibi ntabyo imikiri irimo mana. Nyire yiza zizani nyine nzire. Mbona hano rero beshyira abantu. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as Niza mama wawe nizi cyuti yawe cyangwa ntagaremete arimo arandikira ubwa scrolling ugenda arimo nizindi hanga ntagaremete reka nsome oya iri screenshot eh reka nsome scrolling ugenda n'andi mafoto yewe reka nsome
hano anga amafaranga ngo okay na muntu ujya wizana studio ni umushoferi wanje umuzana ubwo gute se ngo numve ko naza utanga amafaranga ya driver gusa maze akaza kureba ubwo nangahe nangahe nyashaka ni hano screenshot rero komeza ugende hari nande mo akose kwishaka kwishaka kugira ngo ragaze nkahe kinyo ubwo transfer ubwo ni 15 oya oya ni musoma transfer mu janga transfer 15 mereza hangare si taxi si lesa na yo cyangwa ndiri reka nkubaze ibi bucuru si bucuru tatari mu rwanda ya transfer ubwo ni ubwo ni nka utuye hese reka utuye hese utuye kujya kwa 15 nako urateka transfer ni utuye hese ya 15 ani nyamirambo juye ani nyamirambo ushaka kujya kujya iki ngiye kongire ntago nzi kwishyira muri arisa kwanza ni mpamvuze ibintu ntago nkugengere rwanye n'imbere none se ubugira ngo kujya mu masoni ibintu baravuga nga ejo bundi ntago ugize ukora kubona ubwo ni namake cheteka ejo bundi ntago ugize ukora kubona umuntu bitatse ko ni mu mujyi wa Kigali ho ahantu hose niba transport yawo ah urumva ari ndamesha uri kunyaka amakuru ikunga twa transport ngero mu modoka akira kugira kintu kimwe kuvanga yende kubonye naho gutega ni kuva mu rugo ngenda n'abagara 10 bazagushika ngengera n'abagira gihe kireke ntuzabone yuko ngiye mva kuri gihe aho muzaga kuri gihe ubundi wamenye ibice by'imodoka batanga amagara 8 ugire ngo nuko ngiye mfite oya nesa nyine ubwo ni sembo ndurwego rwawe ubwo seri budashaka utaratega ni modoka n'umunsi rimwe nyine ubwo rwego rugenda ramamo nesa mubeshye nako nakubeshye ndakiri cyikaro nyine ibiciro by'imodoka oya bivuga ubwo bwambo rero ushaka kugira ngo ufate ndikubwira ngo banzira umuntu yemera aka amafaranga y'ibiciro bitanu nesa ari umuhanzi nyine ceceka busha kujya kuri level ya danje reka ndabase ubwo wagira ngo urukwigira iyo team ndi kwidekera mo reka n'amafaranga yasabye nayo bazaba ndakeneye yari ufite ivavu yawe ntabwo wagukeneye nesa nyine iyo akorera gusa urudu barabizi nawe kubwira ibyo tuza rero tuza ariko mara kujya kucikunda kwishyira kuri boss mende cyane ukamikundisha kandi atagukura nese nje mwikundishijeho mwikundisha niki kibigaragaza nyine mvuze rero yewe ndi kugenda si njye ngo murafata si kweretse ariko na transport warubizi ko mfite wo ibaze niba afite ni modoka ivuga ngo gutwara ari message ntago ariyo yoyo hari mangahe yo ceceka mikubwire Eleme tira ko chaku chije. Fitima bje mubiki. Reka tuzamukanga. Eh. Ndo ndavuga umuntu bita ko chike. Uyu nguyu bivuga kana mu partnership. Arimo arakorana njya hafi no bita ngoro kikimomo. Uyu ro kikimomo wigaragaza n'imbere y'abanyarwanda. No yibaze ngo aba bantu bose bahuriye kiki? Bahuriye kuki? Business mu Rwanda nga kuki? Mwaje ko umuntu bita ngo Angostine biramurenze avuze ukuntu urumva baturumbuye umuntu bita ngo bamuturumbuye muri restaurant urabije kugenda nsaka bivuga nga ari amakuru kugeza ari nk'uso zageze kugira nga mu Rwanda yuko bagenda bubwisha icyo bita gutinganya bidatize ngeta bo robita ngo ruka ikimomo ngo na plus melody ngo arimo aravuga ngo ase mvuga ibyo bintu cyangwa zo kubyishyira avuga ngo nyine muraza kubyo ibyo gukubana tu mujye mujijuka murebe neza muhire nta muntu ukikurya uranga muri shopping ndashaka kujya ngenda barize buri muntu wese uziko kavukire bashaka kujya badushyira hasi no turi imbere tutaraba nawe musigaye mwarigeza abanajyu ngo nkubwire wirusha kugite gutyo iyo maze kumenya urwego rwawe ntabwo muragomba guhagarika kwicareho nta buri kigoryo nta udatekereza ese digiriti yawe uri hehe kwigira kwa kuri hehe kumva yuko kavukira aho uri ijambo ryawe rigumana ramba ramba shaka kavuke ramba uri imana ndakwifuriza kujya uzagera amagara mazima aba bantu baranga barifuza kugira ngo wemera kugenga kuri ibyo adakora ibyo byose bishoboka bamupfukamisha mu rugo mu kibuno ubu ni ubwambere bwishyize nkubu ese reka nkubaze Davis ni muri zose uri kumva arimo aravugaho ariko umuturu muravuye kugira ngo mwake ibyo byose izo nkuru ngo zinyuze ubwo niba ari ibyo abandi akaba atari kubyishyura nibwo njye ibyumva ubu ibyo birakureba se nibwo njye ibyumva ubu byo ko ari ishuze ese kutaragara hamwe mira microphone ubwo ukuntu muri shop y'Ikinyarwanda arimo gukina kuteye ubwoba kandi abantu baterwa bugeni ari amanager bashyigita abahanzi bakivuza gukigita nabo bafana babo Mwanisa siko bintu. Indanga zimuze bavuga ziterwa abakobwa anga. Hari umunyamakuru akubwa ngo uvuge umunyamakuru mugenzi wawe. Cyangwa mu iki kiba. Ngaza gukigando se. Kuko se puri basi disikira bagutumiye mu kwe. Nta bushuti bagushakaho. Barivuza kugira ngo akwangize nkuko no bangiritse. Umuntu wese wo kiganiro papa cyangwa yakoze kiriya no kugira ngo abanzere ka abanyarwanda yuko urumva. Hari amakuru mudahabwa kandi abantu muri kubona anga bayemerende. Ntaga ari nki, ntaga ari abantu ufite ngimico myiza. Bafite abagore bateye amada no ku ruhande batajya baza muri showbiz nyarwanda buri muntu wese ubonanga muri showbiz nyarwanda afite amakuru yihishe inyuma urumva ibintu tujya bizimiranga nuko ajya ubona twe twagurutse tukavuga amabanga yaje tukavuga ngo tuje kuvuga buri kimwe cyose ahangaha abantu bagira kubahindura ibintu
mutubone nk'ibivugo ntago nasaze ci je ntago nasaze ntago nge nagize depression iyo bate benzo akakanye kari muri kinyo ya maji ejo uri kugeza aho amajegeje undi yamamagaye urumva ariko nza ramagambo urumva maniga ariko umbwira ubwambo ngo ngende ngo ntangaze muri ko guca ruye bayitse wese ko baramaze gusinyira amafaranga ni breaking news bitera gweza kakari bitagweza amajari kumpropoza kugira ngo ngende ngo guca ruye bayitse yarayigurishije urumva kandi amaze kuyigurisha ngusubeshye none ngiye nze nkabeshya ngambira abanyarwanda ngo cane bayibye abifashemo inkomo mashyi bitabenze bitewe nuko bamaze kumusha amafaranga mu nyana kigano kiranga bari kumusinyisha bwo nasiri budasiri yacu no barabagurishije we urasacha iracha ni amafaranga inga siraba yari 1500 ifite sap waza yo umbe yagurishije vuga amafaranga ari eh vuga amafaranga vuga fact amafaranga yivuze induru amafaranga angahe iri ya chano bivugwa yuko bayibye ngo rashaka abantu bimenye neza abanyarwanda mushobiza abanyarwanda nta rupfundo bari kuza kugira ngo bakigite kimwe cyose umva se mubwire uramba se cyari komana asoze mu ngajya kubwira nuko mana ugushaka kubwira ibyo ubugore ugushaka kubwira ngo ndagacigeza ashaka komeza uvuge byiza wowe wishaka kugira ngo uze uvuge induranga uvuze induranga atagiye utange fat garagaza impamvu igaragara anga mu Rwanda nakubwiye ko ngiye showbiz yo cyamirikiza mu Rwanda anga na abashora mari bashaka gushora imari bakazishora mu buryo bubi bagashora mu buryo butagaragara bubi cyane kugeza umuntu nka Tayikuni Ndahiro yari yaratangiye kuri avuze induru avuga umuntu birangira bigiye ngo ziba baramufata bamujyana he gukora na ligandi rugacu kakanya aracitse ntabwo kimumva avuga urumva ntabwo reza abanyamakuru benshi bafata uwo bita ngo Didi Mando uyu nguyu kuri Twitter uri kuvuga amagambo ngo ni umudidi nyuma yawo awenda ko kigera akamukandira amafaranga urumva ibyo bintu ni ibintu abantu batigeze mumenya ukabona ngo Didi Mando bari kuvuga neza ko kigera aravuga ngo ngindire ngo za coach gari nziza uriye nge mfite amakubara mukandi uriye ni mukanyenyeri nabandi bose abapunditi bose ari kwidemarika bari kwidemarika ngo rako bamafaranga nyine bafunguye YouTube channel kwari ko nyine byaranze akazi gihe barabaturumbuye uri kuba inkoma mashi cyane kurenza kuba umukozi mwiza ngo nimbuga ibi ngibi ngo ari biraz gaguruke ngo bajye kuvuga kavukiye muri amori iki ngiye ko mvuga kuri shuru nge nijwi rya rubanda hariya ngo urashaka ngo umayemeze atandatu reka shiri none nanjye nkwereke icumi bana mu ruganiro rwawe udafite aho uganiriye